agapfukamunwa neza abajya amasubuko mbona ahubwo nta umamagara aho gahunda barayikomejera nabo baranshanze kanze mamagare bakame numvera iyo se we nabajya nshanga rimwe na bizese uratuzayifata kigavamo twumvera Alo, hey bakan, bimeze bite? Kanumbu kiryamye mwase sha. Ya gripe se yarakomeje. Wanyuze kuri farumasi baguha uduti. Urumva se bitoroha. None se mwana yagabura turagenda se. Ukunda icupa na umva sha. Noze umva kamwe ntawo kaburamo wenda ariko rese bagafata rero kigiye kubona turi mu bihe sha nta hantu ho kunywera hari. Akonde inzoga nazi zakwica. Oya nacyo kateka wewe nabona akabura ahubwo niba wumva uragiragira tukagenda reka nze nje kunyura panzunzu noneho mubwiye nyine dutigite tumanuke naho reba nawe uburyo rwose bava mu buriri izisaha zose sha sawa rero reka ndebe nzunzu tugende sawa ajya nzunga bahera ariko ababuhanura ariko zose ni nzunzu rwose Ay na hanu manage ka. Ay ay ay. Ako na tunanga ayanza. Zunzu zunzu. Zunzu. Ego na. Vite byaye mwa. Sha. Aya masara wa kama sara je. Sha uri kija. Aje ndaje ndase uza ukora ku bantu ko yiboneye. Ano kiryamye. Zunzu mwana mutaje nayi kicacha. Agenda bite se ko uraze murarya te. Turakurya naraye nagiye muri kwa wa mugore noneho aduhe inzoga twari turi muri kakazu ariko noneho ibindi baje kubona zo bahisha no byaraguye ubuse reka mubaze yadukoreye twatandukanye saa mwana igice saa mbiri buri wese abagomba kuba ari mu rugo naze wasubiyeyo twakwepya abanyerondo tujyayo turihisha da nagiye kunywa tujya muri kakumba ubuse sha ntabwo mwari bangahe twari nge 10 na bangahe nakwiriye muri kakumba se yagiye twirundarunzemo ku buryo ntawato ubase metero sha yari irimo mwa uva ngo metero se kandi wamuhungu reka sha mbiye mu sabwire mu skora ariko umwana mutumba leta kivuga cyabona bikina sha kukimukina ororo cuti yagiye dore oya kamubwiye oya bese kubwirese gato uziko bitinye ikintu guverinoma inama zirenza 10 na 20 Nawe uracyakira. Umva, ndotugende. Umva nakubwiye gahunda yo kutuyikomeze. Reka nimaze guhamagara bakame. Tugende rero tujye muri aga. Twigende rero bamugane. Mase uragenda uko nagafuka mu wamba. Eh harya. Ubwo se kai. Akubanzira. Naga tayi muri ka kabare ahubwo. Kibaza mwese. Ariko ara ko petit frère yasize ejo. Reka nze ndebe abari ko zana noneho. Uyu mujya wa none wewe pfukamunwa baso bwa leta sugira ngo bunde atu we ubwo ugiye kwa mama afuka ngo kundi mu ntasoni ubwo cyara na gahinda nje ariko nta kibazo se nta utubona se hano hafi ako se ubwo ndese nase kutubona nico kibazo cyose nuko iyi ubuse reba na usi ibi bintu akizaho rwa mena tutavamo ni ndwara reka no dutaka dusanzwe oya ya ye no oya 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 kamwere urumva ako ndoka mu buzima mana oya ubwo nawe wagira uhagarara oya kamwa kandi fast kamwa kandi ariko oya nta kira bukoze umutura bu ntanci cyo koze urakoze abunane dore kandi aho se niho baje kunyaka baragatwara baragakura bande se weza ngo ngako tudende ana fita papa na wanyu bajya kufuka mu bashya yikabike neza bika ufunge neza hari bajyana baba harya sha mujyana mu buzima gukwera natuduhaye byo ni ibicyo batuye tubunagamo ngazaza kubwijyanira ndabona harimo na kandi ko ngo muzumva cyane bumba neza bwo gufundikira neza kwanza reka mangu nanjye nkarabira ndabona ko ndiye corona ya buruke kavamara ageze rikire ya nagete acha ni inzoga gusa ngumwiba muri aho inzoga gusa amabwiriza nta kintu ababwiye iki ndakira nayo banzu kayo kwanza maze mbere ubwo kandi abana baba babyiteguye koko arega sha iyi ndwara urayiseka iyi amaze yera gutera maze kwica abantu bangana kuri abantu bamaze gupfubanza harimo mwende wanyu sha Batawe ni maze sa abanyarwanda bose byo karaba neza baze tugire Ande mwa gafukamunwa wambare tugiye gabeje tugiye avuganye kabisa tugende twihuta ahubwo tugende bakirikare kandi hako yebu amara neza gafukamunwa zamuruge zanagije umuntu aragenda atanaho zamura ari kumugira
akusha umuvuzisha zamara neza gira gucya gira gucya neza etsinda gira hanga gucya amazuru neza urabona ubugusha ubugira ngo nakunze kwa kandi gira ngara wowe cyangwa gira ngo gira ngo n'imisi n'imisi no ngenda ngo gucagera muri metero ihuta cyane kuno no Rwanda mukiye nta cyenda sa iswa kwa kandi sa aho se tugeze ubanza ari sikuru uyu muryango ra eh ni kuri uwo muryango uko manga twuze akamena rero urabaye ngo yaragwaye gripe ingajya ngo nganganya kuri farumasi eh ngo kwa muhanu duti Ubaye kuryama? Ubaye grip. Urafunga ngo ajye kuri farumasi. Kandi dore batubujije kugiye ugushufite grip no kino gihe utagomba kujya fata gutwo yiboneye. None baragiye kuri farumasi reba no wagize niyo ari ku kitsamu. Oye se afashiye. Afashiye bitiba. Ngo akaboza ufite nacha ngo tatacyane. Eh, umva umutwe njya. Ndimo nari ngomba ntagatse ufite gukorora kwitsamura. Biyongira ariko ni ibintu bisanzwe umuntu sinumva ari ya gripe nanjye njye njye ari gende bamaye akuzi kuntu ngo yatera abantu ubwo wowe izi bintu yankoreye mureke oya ariko ari usa oya materi oya ibaho mu mugo hanje ndabizi iki ejo bundi ejo n'ubwo nafashe katonic ubwo karakorke ngo ngakoboze ubwo ariko babwire dore ku radio bavuga gutya bavuga ngo igiye wumvise bagize gripe urumva gripe kabari umutwe kwagira umuriro kandi wagize umuriro nyamara uyu muhungu ashobora kuba afite ikibazo reka babiri ngira akayiro kaza rero ibimenyetso bya covid uko bimeze umuriro itangira ari umuriro ukabara umutwe ugakorora urumva ukabara umuhogo ibyo byose si ubifite sha urumva arafata twakora none niya namba yagapfukamunwa Ama mugere. Unya mama gapfukamunwa. Aho. Ndine urugendo. Eh. Tugende ma. Oya, ama mugere banzye mu nzu. Ya mu nzu wabara gapfukamunwa. Tugende nda. Aho ngo kamaze mwe sanitizer. Noneho ugende wabara gapfukamunwa. Eh, tutune nani rojya gapfukamunwa. Eh, noneho tugire gute turabatuye kwa muganga twa twipimishe kwanze. Kuko ntago twakwizera ko yari gripe gusa. Kwa muganga, kwa muganga. Kwa muganga. Eh, kaza tujye kuzima. Hanyuma sibyo ariko twari tugiye kwa muganga abanze bagufite bajya mu kabari harantu bakubanyitse n'uburyo bw'ikora ku muganga bajya kugura y'imbere kwanze n'imetero mwese muri metero tugiye kwa muganga cyane yacu sike